Abana mwese mukunda gukina n'utunyoni yego nitwa Uncle Beam. Iki ni ikiganiro makuru kibana kuri Flash TV. Ndi kumwe na Uncle Deniche. Uncle Deniche na makuru. Amakuru ni meza cyane Uncle Beam. Waramutse neza. Eh, naramutse neza. Fite fresheri abana turabakunda muri makuru kibana. Yego. Eh, makuru kibana wakwibutsa abana nanone ni ikiganiro kigamije iki? Yes, makuru kibana ni ikiganiro rero mutegurirwa na Uncle Deniche na Uncle Beam. Ikiganiro kigamije kwigisha imyidagaduro abana bagomba kwidagadura, gukina, kunezererwa, kwishima, ndetse tukigisha abana ubumenyi ku nyamaswa, tukiga, tukishima, tukinezeza, ndetse kandi tukamenya n'umuco wacu wa Kinyarwanda. Umuco wa Kinyarwanda, ubumenyi ku nyamaswa. Aha, akazamo nanone n'akandi gace kiyobokamana. Yego, kiyobokamana, ndetse tukagira n'igihe cy'amakuru kibana talents. Makuru kibana talents. Abana bamaze kudukurikira bose bakaza mu marushanwa cyangwa se tukagira ibibazo twababaza babitsinda tukabaha ibihembo. None se Uncle Deniche, makuru kibana talent yo izagikora kubiki igamije iki? Yes, makuru kibana talent rero izajya yibanda ku biganiro tuba twakoze hano. Abana badukurikiye ibiganiro tuba twakoze, haba ubumenyi ku nyamaswa, haba mu myidagaduro, haba ndetse kuko abantu bashobora kurushanwa mu myidagaduro ubwo bakarushanwa, haba se ndetse niyo bakamana n'umuco wacu wa Kinyarwanda. N'umuco wa Kinyarwanda. Yes, Uncle Beam, uyu munsi bimeze gute? Uyu munsi turi kumwe n'abana bose turabakunda cyane mu kiganiro cyacu, ndetse tunababwira ngo abana mwese tubanze tubabwira ngo izo nimero ziri ku masikurini yanyu, ku mateleviziyo yanyu, mugomba kuzikoresha mugahamagara kugira ngo tubashe kuza kuvugana neza cyane. Hariho 07 85 06 22 89 mwayibonye iranyo nimero wabagaraho, hanyuma tukavugana abana mwese. Hanyuma hari n'indi nimero ya WhatsApp Uncle Deniche ngira ngo ayibabwira. Yes, nimero ya WhatsApp abana bashobora kutwoherereza message kuri 07 33 33 33, ni ukuvuga kuri 07 31 23 64. Wamara kwandika 31 ugashyiraho 02 25. Muri kuzibona kuri screen zanyu, barimo kuzibona. Imwe ni ya WhatsApp, bashobora gushyiraho message cyangwa ka video bakatwereka ko badukurikiye. Indi niyo guhamagara kuri telefone bisanzwe tukavugana nabo, sibyo? Tukavugana nabo. Uncle Beam, abana bose turabasuhuje n'iki gitondo, ariko reka tubanze tubakinire. Tubanze tubakinire, reka tubanze dusuhuze abana b'inshuti zacu nka babiri. Okay, tubanze tubasuhuze nabo, ariko bari guhamagara badusuhuze mu mwanya. Eh, mu kanya baraduhamagara. Abana nka batatu, abana bacu turabasuhuje kandi turabakunda cyane. Ndasuhuza abana nka batatu gusa, sindasuhuza Gaera, Abi na mama wa Celine. Ndasuhuza abana nkunda cyane, Alpha Mwiza, Elasha ndetse na Tiamo. Yego, abo bose ndabasuhuje aho bari hose, n'abana bitwa ba Keza na ba Mwiza bose aho muri hose ndabasuhuje. Yego, ngiye gusuhuza abana bangahe? Uncle Beam, nawe suhuza abana nka batatu. Abana batatu ngiye kubasuhuza. Ndasuhuza umwana witwa Uwijuru, ndasuhuza umwana witwa Kesiri, ndasuhuza umwana witwa Uwase Danyera, ndasuhuza umwana witwa Riyamu, ndasuhuza umwana witwa Kami, ndasuhuza umwana witwa umwana witwa Joro, ndasuhuza umwana witwa Kredo, ndasuhuza umwana witwa Jiste. Hari umwana witwa Jiste? Umwana witwa Jiste. Bagira umwana wacu dukunda Gicanda. Na Gicanda Gicanda turamusuhuje, Kesia turasuhuje, na Kenzi turasuhuje, n'abandi bana bose bose turabasuhuje cyane. Abana mwese mwese turabasuhuje, nanyu mwe nimuze mudusuhuze hano mu kiganiro cyacu makuru kibana. Hanyuma Uncle Deniche, ndakumva ngo barumiye ngo tubaze tubakinire. Reka tubakinire abana mu gihe baba bari kuduhamagara nabo ngo badusuhuze. Tujye kubakinira muri ka gace kacu k'imyidagaduro nk'ibisanzwe. Uyu munsi nabazaniye isahane ugira gutya, ukagira gutya. Yego, yes. Ndamumanura gato abana barebe neza. Aha, nshatse nawe naguha. Nanjye nyine. Yego, nanjye ndi gukina neza rwose, uri kubibona. Aha, Uncle Beam nawe uzi gukina neza, mwayibonye. Komeza komeza ukine kugira ngo abana babone ko nanjye nzi gukina. Urabona ko nanjye nakina neza. Uncle Beam nawe azi gukina neza. Abana mwese turahakiye.
Yego Uncle Denny cyane mwamubonye azi gukina utuntu twinshi akubakiriye muri iki gitondo abana mwese umwana tubabwira ko yes turi kubakinira imikino itandukanye myidagaduro hanyuma Uncle Denny cyane namwe tuzabigisha abana yego no kumva ngo mbimbe abana bashobora kwibaza mbese ako gakino uri gukina bakita gute aka gakino turi gukina rero hari umwana witwa mwiza umwana witwa mwiza ari aribajije ngo mbese kara gakino Uncle Denny cyane uri gukina bakita gute kamaze mwereka kandi kantu hari ndi mwana twa ketse bose bari kwibaza ati se aka gakino kitwa gute ehe akoze ni cyane rwose urabona ko ari umuhanga ndetse tunashuje nanone baba bantu badusuye ejo bundi baba bantu badusuye ejo bundi muri studio yego mwana twa Belize na Serge na Serge nabo turabasuje cyane ndabizi kandi ko badukurikiye muri kino gitondo akoze ni cyane yego no kumva ko biye yemera suze n'ababyeyi b'abana bose kadusuze n'ababyeyi b'abana bose aho bari bose bose turabasuje muri rusange sibyo eh suje na mama Berthe aha na mama Uncle Nice yego eh na mama Gihozo yego na mama Kendra aha eh na mama eh hari umwana witwa Joyce utuye Musanze ah Joyce utuye Musanze nawe turamusuje cyane nawe turamusuje cyane hari undi witwa nanone Tresor n'abandi bana bose bose turabashuje dushuje n'ababyeyi bacu kandi turabakunda cyane Uncle Bim yambwiye ngo azigukina nawe ndabona hari udukina afite eh nandi ndigukina uretse mwereke gukina Uncle Bim uretse mwereke aha urabona ko uyu munsi ni gari ryacu rimeze neza cyane tujye gukina sibyo kandi ukina yana Uncle Bim tujye gukina abana bakurikire eh bakurikira abana sibyo aha kamwe aha kabiri tubiri aha tatatu aha tune aha gatanu aha gatandatu aha karindwi aha umunani aha icyenda icumi arabaza ko bari gukina udukino twacu hanyuma abana mwese nizere ko mwishimye kandi muri kubona ko udukino ari twiza murabona ko Denice hano rwose Uncle Denice wize udukino twinshi Uncle Bim ibi ngibi nta kindi bisaba ni uko abana babishaka bose baza tukabigisha gukina utwo dukino tukagukina tuno dukino aha urakoze cyane hanyuma Uncle Denice uyu munsi mu kiganiro cyacu rero turaza kwibanda ku ki uyu munsi mu kiganiro cyacu bana mudukurikiye muze kwiga neza tubafitiye kwiga cyangwa se kuganira ku muco wacu wa Kinyarwanda umuco wacu wa Kinyarwanda uyu munsi turaza kubona ibintu byinshi bitandukanye byo mu muco wacu wa Kinyarwanda yego ni ryo banga duhishe abantu uyu munsi ni ukuvuga ngo turibanda ku muco nyarwanda umuco nyarwanda aha mukanya rero nibaze gucikwa ariko nanone turaza kwifuriza umunsi mwiza abantu bose bagize anniversaire muri iki cyumweru ndetse n'uyu munsi ndetse n'ejo hazaza bose tubabwira ngo umunsi mwiza w'amavuko turaza gufata iminota mike ya mukanya tubibifurize ndetse waza gukina akaririmbo kugira ngo ubishime akaremba ntigashobora kubura turaza kugira ako karirimbo baza kugerageza kugakina ako karirimbo hanyuma rero umuntu witwa telefone abana bari guhamagara halo waramutse umwana w'amakuru witwa nde witwa hirwa mu rugo ni hehe ni hehe Ibatsinda turabasuhuje hanyuma hirwa none se uri kumwe nande ni bande muri kumwe mureba ikiganiro makuru kibana yego mubwire nawe adusuhuze mubwire nawe princess adusuhuze hirwa agiye kuduha princess adusuhuze ugiye kuduha princess adusuhuze okay alo yego princess nawe uri mushiki wa hirwa mwese mukunda ikiganiro makuru kibana akunda n'ikindi baza princess ikiganiro makuru kibana agikundira iki aha princess ikiganiro makuru kibana watubwira impamvu gikunda nuko ari cyiza asubije neza cyane kandi abantu bazagisubiza neza tuzajya tubahemba ariko se murashyi twazana batumira oya twa nange uvuga azaze tumuhe umunyenga ku igare ryacu aha princess wari mu igare ryacu yego igare ryo tuba twajeho nuwo nawe uzana twagutumye mu kiganiro tuzagwa umunyenga sibyo hirwa hirwa mubwire ngo nzamuhereza igare yitware sawa turabakunda
Mukanya tujye kwiga umuco nyarwanda. Yego. Hari ibintu byinshi biranga umuco nyarwanda. Tubonero tubwire nabana hari ibikoresho byahambere byarangaga inzu cyangwa se umuryango nyarwanda. Nubwo ngo ni ibikoresho byakoreshwaga mu muryango nyarwanda. Mukanya rero abana mwese hanyuma kudenice. Usibye nibyo ngibyo. Turazana none no gusoma inkuru. Tuzana no gusoma inkuru. Inkuru nziza cyane, inkuru iri mu bwenge kuko bituma abana amenya gusoma. Aha, reka twumve n'undi mwana nanone. Hello? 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 Amarezo. Nago arye nanone amarezo yanga ariko navugaga ngo mukanye turasoma inkuru nziza. Yego. Ariko ntiwatubwira ho gatoya kuri iyo nkuru kuko ni inkuru nziza nayibonye. Nabonye ahantu wayanditse ndavuga ngo ankode nicyo ni inkuru iraryoshye. Inkuru nziza tubatera amatsiko. Yes, inkuru iryoha iyo abantu bayikubwiye batabanje kuyigusogongeza. Ariko dufite inkuru nziza turaza kumva, tuse kureba n'ibintu byinshi cyane byiza byo mu cocho wa Kinyarwanda. Yego. Akode ni cyane. Hari agakino cyako dukinira abantu. Yerekana kwereka. Cyako dukina? Eh, cyako dukina. I'm going to go to the house. Uko nabo bameze muri iki gitondo. Aha. Hello. Hello. Mwana makuru yawe. Witwa nde? Arani. Akubwira icyo? Yes, Arani turamusuhuje. Musuhuze Arani rwose. Arani. Aha, Arani yagiye rero ariko aradukunda kubera ko ni umwana ukunda ikiganiro makuru kibana. Mwiza aze kongera agerageze. Aze kongera agerageze. Turamwitaba nawe. Hanyuma akubwira icyo? Ndakumva kubinda. Hello? Hello? Aha, amarezo ntabwo ari kwemera ariko abana baradukunda. Ukaje ni byiza gukunda. Komeze mugerageze. Turabitaba n'ukuri turi hano kumwe namwe. Hanyuma akode ni cyane. Kumva kubimwe. Ikintu kitwa imyidagaduro kiri mu bwoko bwinshi. Imyidagaduro. Imyidagaduro kiri mu bwoko bwinshi. Hari abana bambwiye ngo bakunda koga muri piscine. Aha. Hari abana bambwiye ngo bakunda kujya gukina saye. Gukina saye. Hari abana bambwiye ngo bakunda gukina mabigibigi. Mabigibigi. Ariko hari imikino dushobora kuza tugakina hano n'abana. Tuzatumira abana dukine nabo hano muri gahunda y'imyidagaduro. Kuko igice cya mbere hano tuba twabanje kuganiraho aba ari icy'imyidagaduro. Tuzatumira abana muri kino gice cyacu cya mbere dukore nabo imikino y'imyidagaduro. Urakoze cyane akode ni cyane. Hanyuma akode ni cyane. Ndakumva ko mbere. Reka dufate iminota mikeya nk'itanu twifuriza abana bose bagize anniversaire ndetse n'abayigize guhera ku cyumweru gishize kugeza uyu munsi ndetse no kugeza cyo ku cyumweru. Nibaduhamagare. Baduhamagare cyangwa se nawe ushobora kubibaririmbira cyangwa ukababyinira ntabwo mbizi. Turabaririmbira akaririmbo gato. Halo? Halo? Halo mwana makuru? Witwa nde? Hola. Amakuru yawe? Aha, nawe ukunda ikiganiro makuru kibana? Nawe ukunda ikiganiro makuru kibana?
Yego. Turagukunda cyane. Ufite imyaka ingahe? Itanu. Ehe. Urumva ko muri imyaka ine gusa. Anko bimu muri murangana? Ehe. Ora turagukunda cyane. Aha, abana rero bose bakaba abana rero bari guhamagara kuri phone ya Uncle Bim. Nimero twabahaye niri yahaye kuri screen ni 07 7 5 0 6 6 2 2 89. Iyo ngiyo abana niyo mugiye guhamagara tukavugana mwese muduhamagare tuvugane kubera ko turabakunda kandi ikiganiro makuru kibana ni ikiganiro cyacu namwe ndetse nanjye na Uncle Deni Cheni. Hello? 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 Amakuru? Yego. Witwa nde? Witwa nde? Aruna. Witwa Aruna? Aha, agiye kuduha umwana. Hello? Ni byiza, amakuru yawe? Yego, witwa nde? Witwa? Sadi. Yego, wamubonye Uncle Deni Cheni? Aha, nawe umukunda? Uncle Deni Cheni. Yego, umwana witwa Sadi aragukunda cyane, musuhuze rwose. Hello? Wii, ni Sadi tuvugana? Okay, wakurikiye ikiganiro? Okay, ugiye kutubwira ibintu waba ukundira kino kiganiro. Uragikunda? Kubera iki? Igare. Uzaze tuguhe umunyenga. Uzaze tuguhe umunyenga. Tuguhe umunyenga ku igare ako. Uzaze tuguhe umunyenga. Tuguhe umunyenga. Nawe uzaze tuguhe umunyenga, sibyo? Urabona ko umwana akunda umunyenga? Njyana cyane cyane. Yego. Aha. Nawe uzi gutwara moto? Uzaza hano rero tugwe n'umunyenga ku igare. Kubera ko n'igare ni ryiza rituma umuntu yihuta akaza mu kiganiro hakiri kare, sibyo? Hanyuma rero cyane ujye ukurikira ikiganiro hanyuma ntabwo ndi kumva avuze ngo tugwe indirimbo. Iyihe? Ingona. Bye bye ingona kuku. Yego, turaza kuyiguha mu kanya ndetse gusoza. Ukomeze rero ikiganiro turayigushyiriramo, sibyo? Sawa, urakoze, turagukunda. Uncle Deni Cheni. Uncle Bim, ndakumva. Abana bose turabakunda rero, bakoze gukurikirana ikiganiro cy'umuntu. Ariko mu kanya tugiye kuyiguha. None tuganire kuki? Ku muco nyarwanda turasoma inkuru ndetse turazana n'ibindi bikoresho biranga umuco nyarwanda. Abana batubwire ibyo ari byo ndetse tunabasobanurire. Ibyo ryawe rigira feri abana bacu tuzabatwara nta kibazo bazagira. Hari abantu bacuruza amagare meza nk'ayanjye, barambwiye ngo nzabwira abana bajye kuyagura, ariko abo bantu ejo bundi tugaruka tuzababwira abana, sibyo? Tuzabaragira bazajya bajya kuyagura. Kuko nanjye nariguzeyo kandi rirakomeye cyane. Wariguzeyo? Sibyo, twazamuka. Nanjye nzazafata imisozi. Utanakuzongera kumeka nararimenye. Usigaye uzi kwitwara nanjye. Usigaye uzi kwitwara? Yego. Usigaye uri inyuma ukaritwara. Abana rero, mu kanya ni umuco nyarwanda, ariko mukomeze muhamagare kuri nimero zanyu. Kuri WhatsApp nta bana batwandikiye. Kuri WhatsApp abana ntabwo bari bazaho, ariko turaza gusoma message zabo. Hanabonaga connection ziri kwanga. Hari ukuntu kandiso zijya zangana none, ariko bahamagare kuri WhatsApp n'ibyanga bahamagare. Kanya rero Uncle Deni Cheni, kugira ngo dufate akaruhuko gatoya, hanyuma mu kanya umwana aranditse ngo mwaryoheje kabisa, sorry. Mwaramutse, ni Evode na Everine, turabakurikiye, turabakunda. Evode na Everine, natwe turabakunda cyane. Abana bacu dukunda cyane. Abana dukunda cyane, kandi nabo tuzajya tubatumira hano baze batuganirize. Sibyo, ni abana beza. Yego. Dusuje n'ababyeyi babo.
dusuje abavuye bose ba Evode na Everine kandi tuzabatumira nabo badusure mu kiganiro guhamagara bikanga Evode na Everine baguhamagara bikanga nibongere bagerageze mwongere mugerageze kuri iyo nimero iri kuri televiziyo yanyu 0785 06 22. Hello meze neza amakuru yawe meza witwa nde witwa mani aguha umeze neza mani aguha turagusuhuje natwe yego urakoze cyane nako turaza kugashaka tugashyiremo yego yego turaga gushyiriraho umukanya azagashyiramo umukanya ariko akoze cyane abana bose basabye karakaririmbo tugashyiramo turagashyiramo umukanya sibyo nitumara gusoma inkuru tumaze no kubigisha ibijyanye n'umuco nyarwanda turashyiramo karakaririmbo abana bacu dushobora kugarura mbere y'inkuru tushobora kugashyiramo cyangwa tumaze no gusoma inkuru turareba harabone ku mwanya ariko turakabaha rwose reka dufate akaruhuko gato cyane dushyiremo n'indi ndirimbo imwe y'abana ariko washyiramo iriya bye bye ngwana cyangwa turashyiramo iyindi turashyiramo iyindi nta kibazo kandi bye bye ngwana turayikina tugiye gusoza yes abana rero tubibutse ko mukurikira neza tugiye mu muco nyarwanda ubutaha tuzatangira kubabaza ibibazo bitandukanye ababitsinze tubaha ibihembo tubahe n'umunyenga hanyuma rero reka dufate akaruhuko gatoya badushyiremo indirimbo imwe abana bishime babe babyina natwe tube tuyibyinaho hanyuma duhite tugaruka tujya mu muco nyarwanda sa turaje mu kanya rero turagarutse abana munyeze rero turabakunda cyane murabona ko tugarutse tumeze neza ndagira ngo abana batagira banahamagare batubwire aka kantu nambaye ntagake aka kantu ufisanya mbitse ntagakira hanyuma tuze muri cya gice rero cy'umuco nyarwanda ni igice cy'umuco nyarwanda ni igice gituma abana mwese mumenya umuco nyarwanda ndetse mukamenya n'ibintu byose biranga umuco nyarwanda aha ngaha rero tuganira ku bintu byinshi hari turasoma inkuru nk'uko twebabwiye turaza gusoma inkuru hanyuma nanone nitumara gusoma inkuru tuze kuba dufite n'ibindi bikoresho bimwe na bimwe biranga umuco nyarwanda hari ibikoresho hari amafoto turi buze kubereka kugira ngo abana mwese muduhamagare ndetse mutwandikire na message mutubwire ayo mafoto cyangwa se ibyo bikoresho ni ubuhe bwoko cyangwa se ibyo bikoresho biranga iki mu muco nyarwanda bimaze iki byakoreshwaga iki cyangwa bikoreshwa iki ni umuco nyarwanda rero turatujemo muri aka gace kacu k'ikiganiro makuru kivana abana mwese rero mukomeje kutuvugisha no kutuganiriza turabashimiye cyane kandi turabakunda cyane mwese mukomeze muhamagare ndetse abandi mwandike message kuri WhatsApp nk'uko n'abandi bari kugenda bandika hanyuma dukomeze tuganire ku bijyanye n'umuco nyarwanda makuru kibana nk'uko twabibabwiye murabizi igizwe n'ibice bine imyidagaduro umuco nyarwanda ubumenyi ku nyamaswa aho tuzana inyamaswa tukabigisha ibyinshi ku nyamaswa ubushize muri buka twari kumwe n'urukwavu mwamenye byinshi ku rukwavu hanyuma rero uyu munsi noneho twaje mu gace k'umuco nyarwanda aho turiga byinshi ku bijyanye n'iki n'umuco nyarwanda ndi kumwe rero n'ubundi na Uncle Denichen kugira ngo abereke byinshi ndetse anadufashe kubasobanurira Uncle Denichen yego Uncle Bibi karibu nanone mu kiganiro makuru kibana urakoze cyane mu gice cya kabiri gice cya kabiri aho tugiye kuganira ku muco nyarwanda urakoze cyane aha hanyuma ndagira ngo abana bose badukurikiye bahamagare ndetse babashe kubanza batubwire ese mbere y'uko udufasha kugira ngo abana babisobanukirwe ibi iki kintu wambaye ni igiki ndetse wowe nawe urabona ko wambaye neza rwose wambaye uri intore ndi intore uri intore itari intoragura mayogi ngaho ivuge twumve abana noneho turashaka abana noneho kugira ngo babanze baze barebe ese umuco nyarwanda ubundi ni iki umuco nyarwanda bishatse kuvuga iki ngaho noneho turagira ngo Uncle Denichen uduhe umurongo w'ibyo tujye gukora hanyuma dukomeze n'ikiganiro yes tubibutsa ko abana mwese mu kiganiro makuru kibana iki ni igice cy'umuco nyarwanda turaza kwiga byinshi kuri uyu munsi mu muco nyarwanda rero abantu bambaraga nk'uko mubona twambaye ngiye na Uncle Bim uyu munsi nakenyeye ibintu by'umweru abanyarwanda bacu bakundaga kubyambara ubundi bwo ku minsi mikuru
cyane cyane za Noheri za bonane za Pasika bambaraga umweru bose bakambara umweru bagiye mu minsi mikuru noneho Uncle Bim nawe akambara kuriya yambaye dutegereje umwana umwe uraza kubaza ikibazo agahita atsindira ibihembo tukazamushaka tukazamuha ibihembo Uncle Bim akantu yambaye mu ijosi bakita ngo iki yego ni ikibazo cya mbere ubwo muri makuru kibana talent umwana tuzamutumira abo wa mbere kubona ibihembo nubwo abanditse abahe ibihembo kuri uwo munsi bitewe n'uko bazaba barushanye cyangwa muri mbaza nkubaze hanyuma rero icyo ni cyambere icya kabiri nuko abana tuye kuganira mu muco nyarwanda uyu munsi tukaba turubanze kubabwira inkuru nyuma kubabwira inkuru tukabonaho kubasobanura n'indi bigize umuco wa nyarwanda yego uje kudusomera inkuru hanyuma numara kudusomera inkuru abana tuze kubereka bimwe mu bikoresho biranga umuco nyarwanda sibyo banza usome inkuru turi kugira ngo buri inkuru isifashe iki kugira ngo abana bamanze basobanukirwe okay inkuru ni uburyo bwiza ababyeyi mudukurikiye mushobora kwigishamo abana banyu mukabigisha uburere mboneragihugu mukabigisha umuco mukabigisha urukundo mukabigisha kubana mukabigisha ko turi abanyarwanda n'indangagaciro za kinyarwanda kuva kera rero ababyeyi baricaraga nyuma yo kurya bakicara bagatarama ubutatu zabazanira tuzabakorera okay ariko wenda n'umwe ngo turaza kwibereka ikintu bicaraga ku mashyiga bagatarama bamara gutarama bagacira abana imigani niyo migani hari migani migenurano n'imigani miremire ibyo nabyo tuzabirebaho yes tuzabirebaho bakungukiramo byinshi ababyeyi babaganiriza niyo umunsi rero babyeyi ushobora gucira abana bawe umugani ushobora kubasomera inkuru iri mu gitabo niyo mpamvu ngiye gutangira kubasomera inkuru iri muri iki gitabo aha urakoze cyane wafungura page ugiye kudusomeraho ndetse ugatangira kugira ngo abana bose bategereje inkuru ugiye kudusomera ko Denise yes babyeyi rero namwe bana mbere yo gusoma inkuru ntabwo utangira gusoma mu gitabo mw'imbere uhera inyuma ku gitabo yes icyambere ugomba kubanza kumenya izina ry'igitabo wasomye yego warangiza ukamenya ko hari n'abantu bandika ibitabo hari abantu banditse kino gitabo ni igitabo cyo mu mwaka wa kane yego kitwa ngo twige neza ururimi rwacu ikinyarwanda ariko pamvade nike yego iryo kufite izuru rinini rirerire cyane rinavuga wabanza ukongera ugakangura abana ariko se rigutse umureba kugitabora wa nose buri wese abantu babateye ku buryo butandukanye harabarebare harabagufi nanjye ufite izuru nk'iri ryanjye aha urakoze cyane abana rero mudukurikiye ndagira ngo mbabwire ko iyi ni inkuru twige neza ururimi rw'ikinyarwanda umwaka wa kane no tujye kureramo inkuru itandukanye iki gitabo cyanditswe n'abantu batandukanye n'abantu bageze kuri umwe babiri batatu bane batanu n'abantu batanu banditse kino gitabo ni byiza rero abana mujye musoma igitabo mumenye uko cyitwa mumenye uko n'abacyanditse namwe muzandika ibitabo yego hanyuma muzandika inkuru namwe tujye gusoma rero inkuru yitwa ubugabo si ubutumbi inkuru yacu yitwa ubugabo si ubutumbi ubugabo si ubutumbi hanyuma akude ni cyane ndakumva ngo watangira ugasoma abana bategereje inkuru rwose bafite n'amatsiko kugira ngo tuze no kubona umwanya wo kubereka bya bikoresho biranga umuco nyarwanda yego bana mudukunda rero inkuru yacu ubugabo si ubutumbi muraza kubonamo inyamaswa zitandukanye ni inyamaswa muraza kubona inini n'intoya reka dusome mwumve asigaye tuzababaza ibibazo kuri uyu mugani ugomba gukurikira neza kera habayeho inzovu nyamunini yari ituye mu ishyamba rya Mageragere yari yarubatse inzu y'umuturirwa yabagamo yonyine n'umuryango wayo icyakora igahora yumva mu nkengero z'urugo rwayo hari ikintu kiduhira idashobora kuruhuka neza igashoberwa iza gukora ubushakashatsi maze isanga ari isazi ziyibuza amahwemo zigatuma itagoheka muratekereza ko yabigenje ite reka twumve uko byagenze inzovu imaze kurambirwa itumiza inama y'inyamaswa zose maze zitekerereza ikibazo cyayo igira iti ndashaka kubaregera iriya nyana y'imbwa ngo ni isazi itagira aho itaha ikaba iduhira iwanjye ikambuza kwiruhukira isazi yabyitwayemo ite inyamaswa zose zitera hejuru
kuko zaterwaga impuhwe n'uburyo isazi itarishoboye kwishakira akaruri ngo ibe yakwibwa yakugamama zasabye ahubwo nzovu ko yaha icyumba nibura kimwe isazi maze ikabonaho kwikinga. Ese inzovu yarabyemeye? Reka twumve. Murabona inama hano yateranye ziricaye ziri kwiga ku kibazo cyande cyasazi utaragiraga waba. Inzovu yihise, inzovu yahise ibyanga iravuga iti ntago nacumbikira sazi kubera ko aduhira. Isazi byarayibabaje cyane maze yiga umutwe wo kwihimura ku nzovu. Yiga umutwe wo kwihimura hehe ku nzovu. Aha, kubera ko rero yasanze inzovu iyirusha amaboko yahisemo kugira gute, yahisemo kwitaba izindi nyamaswa zayishishi zarayishigikira zikayishigikira ziyigira inama yo gushaka uruyuki rukayigira kwa nzovu maze rukagira gute rukayidwinga uruki rukayidwinga igasu agasuzuguro kayo kagashira agasuzuguro kayo kagashira nabyumvishe kudwinga uruyuki ntirwazuyaje gutabara sazi maze yemera kujya kwa nzovu. Atekereza ko byagenze gute? Katwumve. Bugorobye yerekeza kwa nzovu. Igezeyo isanga kwa nzovu bugariye. Kandi bitegura kuryama, kugarira abana murabizi. Muze kubaza ababyeyi. Ruyuki yitegereza nzovu ukuntu ayongobeza umutsima wari uteretse ku meza asomeza umutsama. Ha, umutsama murawuzi wari mu gacuma, agacuma turazokabona. Ruyuki aba arinjiye maze nzovu ashya ubwoba ariko yihakanya bugabo yihagararaho. Nuko rero niko guhangara nzovu ati nikosha harya ngo sazara duhira henga nze nduhire kurushaho maze tube turebe ibyawe. Nzovu ati uranshaka hiki? Ruyuki ati ndashaka kureba ubwo bukaka bwawe cyangwa se wemere ko twese turi bamwe maze wemerere ucumbikire sazi. Nzovu ati sinshobora gucumbikana na sazi kandi nawe ntacyo wantwara niyo ngano yawe. Muratekereza ko Ruyuki yashoboye guhangara nzovu? Maze itangira kwisekera. Ruyuki ati ha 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 ha. Ruyuki arasimbuka, amaze gusimbuka mu mayunguyungu ya nzovu ngo ba arahadwinga aramanuka ku matako ngo dwi arahadwinga aho rumaze kudwinga hose hakabyimba. Ruyuki agiye gusingira akaguru, nzovu arataka cyane ati yararara ati ndemera gucumbikira sazi wo kabyarawe mbabarira kandi ndemera rwose tugomba gukundana ndakwinginze ndekura. Nzovu ava kwizima maze Ruyuki arayirekura yihutira kujya kubwira sazi inkuru nziza ko nzovu yemeye kuyiha aho iba kandi zikabana amahoro. Burya koko ubugabo si ubutumbi kandi ngo akagabo gahimba kandi kataraza sinjye wahera. Urakoze cyane Agode Nice. Yes, Uncle Bimu nawe urakoze cyane. Aha, urumva rero ko inkuru nziza ndetse n'abana bose nizere ko bishimye kubwa inkuru yawe. Abana mwese mumaze kumva inkuru ya Agode Nice, nizere ko hari icyo mwakuyemo, nizere ko mugiye kubaza ibibazo kuri iyi nkuru, amagambo mutabashije gusobanukirwa mukayatubaza tukabasobanura ndetse Agode Nice akadufasha nk'umuntu adusomeye inkuru. Agode Nice, ndikugira ngo mbaze ikibazo cya mbere njyewe muri rusange iyo nkuru yatwigisha iki njyewe n'abandi bana. Yes, muri rusange rero bana iyi nkuru dusigiye iki? Yatubwiraga umugabo bita nzovu, umugabo munini, ikatubwira n'utugabo duto tubiri harimo Ruyuki na sazi. Sazi yaraduhiraga, Ruyuki
ajya gutabara sazi kwa Nzovu. No kuvuga harimo gufashanya. Umuntu ashobora kuba mu kibazo adafita hwaba, afita aho baba bari kujya bavuga ngo nye mfite uruzuru nini ngo ntacyo wazumbwira oya. Ahubwo nuko Ruyiki yagiye gufasha Nzovu. Yagiye gufasha saza avuganira Nzovu. Niko natwe abana tugomba kuvuganira abandi bana tugakundana tukabasha gusangira ibyo dufite. Ubugabo si ubutumbi niki nkuru yavugaga, ishatse uvuga ko Nzovu nubwo ari kinini ntago ari bwo bugabo. Ko ari kinini si bwo bugabo. Yego. Ahubwo aba izindi nyamaswa nubwo zari ntoya zaje kuyumvisha ko igomba kugira urukundo. Kugira urukundo. Yego. Hanyuma jewe ikindi kibazo nakubaza mbere yo kwenda abana batubaza. Aha. Nakwibaza ngo mbese isomo ririmo muri iyo nkuru ni irihe? Yes, isomo ririmo nuko tugomba gukundana, tugomba gufashanya. Yego. Sibyo? Tugomba kwirata kubera ko wenda dufite ubutunzi bwinshi cyase kubera ko wenda dufite ubushobozi turi barebere cyangwa turi bagufi cyangwa tubyibushye oya, tugomba kwemera uko turi ko twese twuzuzanya. Yego. Yes, ako bim. Tudatindiye abana rero twumvishemo hano ibintu byinshi. Yego. Ngumukuzo, ngwagacuma. Ese abana ntabwo twabinjiza mu Yego. Mu gice cyo kugenda tubasobanura. Nibyo koko kubera ko twumvishamo ibintu byinshi, harimo navya bikoresho biranga umuco nyarwanda, tugiye kwibandaho none nanga kugira ngo abana basobanukirwe kubera ko turi mu gice kiki cy'umuco nyarwanda. Kugira ngo abana basobanukirwe byinshi, hari nk'ibyo nange numvishamo muri iyo nkuru ntasobanukiwe, hari ngwagacuma, agacuma sinzi ngo kakoraga iki. Yego. Ibyo byose turagira ngo rero abana bose badukurikiye mu kiganiro. Mugiye ariko nanone bahamagara kuri telefone ndese buretse gatoya harabana nanone banditse ntaribagirwa kuri WhatsApp. Yego. Harabana banditse mbere yuko tujya muri bya bice biranga umuco nyarwanda tujye kwerekana ya mafoto yabyo. Aha. Hari umwana wanditse ngo ni urunigi yitwa Keza Patience. Urumva umwana. Umwana umwandika ahantu. Tumwandika Keza Patience niwe umwana wa mbere tuzaha igihembo muri makuru kibana talent yavumeka urunigi Uncle Bimu yambaye. Urunigi. Keza wakoze cyane nibyo ni urunigi ndetse yatubwiye ko afite n'imyaka 5. Wow. Keza Patience akode niche. Tumwemere kuzamutumira mu kiganiro. Zamutumira mu kiganiro. Undi mwana wasubije bwa kabiri ndi kubakurikiranya ikintu bagiye basubiza. Undi mwana yasubije ngo uwo mwana yitwa Evode. Yasubije ngo ikintu wambaye ni urunigi. Evode nawe yakoze cyane. Yakoze cyane Evode. Evode nawe wakoze cyane wowe na Keza. Tuwemereye kubatumira mu kiganiro makuru kibana ndetse mukazaza mu gakeka makuru kibana tareti cyangwa muri mbaza nkubaze. Mbaza nkubaze. Cyane cyane muri mbaza nkubaze niho babarizwa bira bibazo ndetse bakanatsindira bira bihembo bitandukanye ndetse tugakomeza no kuganira. Nabandi bana mwese rero mukomeze kudukurikirana ndetse muraduhamagare mutubwire ibyo mwungutse muri iyi nkuru ndetse n'ibindi mutabashije kumenya tubashe kubasobanurira. Hanyuma rero Uncle Denichen ndagira ngo dutangire tubwire cyangwa se twigisha abana ku bice bigize umuco nyarwanda cyane cyane ibikoresho byakoreshwaga n'umuryango nyarwanda. Yego. Turahera kuri ibyo ngibyo biri imbere yawe. Yego, nemaze kuvuga nitwahereye ku runigi. Yego. Tumaze kumenya urunigi. Tuhera no kuri hano imbere yanjye. Yego. Abana mwese rero mudukurikiye ndakeka muri kureba muri kwitegereza hano imbere yanjye rero. Yego. Dufite ingoma. Yego. Ni ingoma. Mugomba kumenya ngo ingoma ni iki? Iyo ni ingoma. Ni ingoma. Mu magambo make ingoma imaze iki ni iki muri rusange? Mu magambo make. Ingoma ni kimwe mu gikoresho cy'umuziki. Ni gikoresho cy'umuziki abanyarwanda bakoresha bari kuvuza mu buryo butandukanye. Aha, urakoze cyane. Ndagira ngo rero badufashe batwereke nandi mafoto y'ibikoresho byarangaga umuryango nyarwanda. Yes. Aha, akode ni cyane. Ndakumva. Dufashe udusobanure no kuri birabikoresha. Aha, mwigeze kumva mu nkuru ahantu bavuze ngo umukuzo. Ngo umukuzo ndetse ngo n'umutsama. Yego. Ni ukuvuga kirya ni igicuma. Umukuzo ni igicuma. Bana mudukurikiye ayo magambo muyafate. Kuko ubwo n'umenyi kandi ubwo menyi muri kugira tuzabazaho ibibazo. Muri mbaza nkubaze nibyo tuzababazaho. Kirya ni igicuma. Kirimo n'umuheha. Yego. Inzoga rero bashyiragamo niyo bitaga umutsama. Bitewe n'uko iyo nzoga ikoze. Yego. Niyo bitaga umutsama ni igicuma. Ni igikoresho abanyarwanda bakoreshaga bari gusangira bari kunywa. Bana benshi ni muzi ibicuma ariko ni kuriya bimeze. Yego. Igicuma rero batugara ifoto gatoya cyari giteretse ku mukeka.
Nabiyakoresheje neza uriya ni numukeka mu kizungu kugira abana banze bumva ishusho numukeka mu kizungu ariko mu mucaca wa kinyarwanda nicyo bita ikirago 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 ryo gishobora kuba kiboshye mu busuna cyangwa mu bikangaga abana rero mufata hano mwandike ubwo nubumenyi buzabagirira kamaro yego urakoze cyane batwerekana none bagenda batwerekana ndi mafoto ukugira ngo ubashe gukomeza kudusobanurira nange hariya nungose kigicuma bakifashishaga bari gusangira bagashyiramo inzoga yego ndetse bagasangira nk'umuryango ndetse nabandi bavandimwe bakaba basangira nungose nanone ikirago ko ari cyo bifashishaga nanone mu muco nyarwanda hanyuma iriya foto nanone ankode ni cyene kiriya ni giki noneho yego anko bimu aha iyi ngi ni sekuru abana rero wenda mwabashije kugira amahirwe yo gusura inganda mu nganda habamo imashini zisya zigasya imyumbati zigasya ibigori abantu bakagira ifu za sosoma za kawunga n'ibindi ibyo ngibyo ni amasekuru ya ruzungu twebwe isekuru yacu ya kinyarwanda ni iriya iyo iriya niyo mashini yacu abanyarwanda bakoreshaga bari gushaka ifu Niki rero bakorera muri rasekuru Yego babaga bafite imyumbati bamara kuzana imyumbati babaga binitse bakayizana bagashyiramo bagasekura kugira bakore ubugari ndetse n'amasaka n'ibindi bitandukanye biri kumwe n'umuhini wayo bakoresha Nisombe Nisombe imboga nuko zabonekaga Yego Yego Aha urakoze cyane akode n'icyo ngira ngo abana rero mumaze kubona ikindi kintu nanone isekuru tubaze kubona ko bayasekuraga amafu y'ubugari isombe ariko ubu ngubu hakoreshwa ibyuma bya kizungu ariko mu muco nyarwanda hakoreshwaga iki isekuru isekuru aha reka dukomeze turebe nibindi bikoresho rero akunde n'icyo nadusobanurire adufashe kugira ngo abana twese tugire icyo tumenya kiriya ni igishyira rero akunde n'icyo hariya rero tugeze muri kuhabona ko ari amashyiga ni amashyiga ndetse kuri amashyiga ateretseho isafuriya ni safuriya yego yego amashyiga ni iki rero amashyiga rero ni uburyo abanyarwanda batekagamo kuko ntago bagiraga ifuru cyangwa se ntibagiraga kwiziniyeri bagiraga gaz ahubwo n'ubyo bwo gutereka amabuye atatu amabuye atatu ya mabuye atatu ukaza kuza guterekaho isafuriya ariko hari itambere ryari ritangiye kuza iriya ni ifuru ya kinyarwanda ni ifuru ijyamo inkwi bagacana inkwi ku mashyiga atatu nuko byagiye urakoze cyane nk'abana rero batari babizi ikiriya bakita amashyiga nicyo mu muco nyarwanda cyangwa se mu muryango nyarwanda bifashishaga kugira ngo babashe guteka babone ibyo kurya hanyuma reka turebe nanone indi foto ikurikira kugira ngo wongere udufashe kudusobanurira kugira ngo abana bakomeze kunguka ubumenyi bwinshi abana mudukurikiye rero kiriya nanone igihe cyangwa se ku kirago ku kirago hateretseho iriya ni isahane ni isahane ya kinyarwanda ariko hari izina bayita bayita imbehe aha imbehe tukubaza ngo isahane ya kinyarwanda bayita ngo iki isahane ya kinyarwanda njyewe n'abandi bana bose turi kuri ikiganiro makuru kibana twumvise ko bayita imbehe hanyuma ako deni cyane tubwire utumaro tubiri twimbehe kugira ngo dukomeze turebe n'ibindi bo nta kandi kamaro kadasanzwe imbehe ni ukuyiriraho imboga umutsima n'ibindi dushobora gukomeza wenda bukatwereka n'indi shusho yego batwereke n'indi turebe kugira ngo abana bakomeze basobanukirwe muri mbaza nkubaze y'ubutaha abana tuzababaza kuri biriya bikoresho babashe gutsindira ibihembo hanyuma twagiye hariya rero noneho kiriya ni igihe cyangwa hariya rero bamwe bashobora kuvuga urutaro abandi bakavuga intara abandi bakavuga inkoko yego iriya ni inkoko ya kinyarwanda iriya yakoreshwaga mu kugosora nk'ibishyimbo bavanamo imyanda hari ukuntu bagenda basimbiza baterera hejuru imyanda igwa ukwayo imbuto bashaka zigasigara ku nkoko kera baranayiriragaho ntibagiraga ibiryo byinshi bitajya ku mbe basukagaho urukoma bagasukaho ibiryo bakariraho bana tuzabatumira dusangirira ibiryo ku ntara murebe ukuntu ari byiza cyane tuzabikora mugani kugira ngo n'abana ibi bikoresho byose turi kubereka ku mafoto tuzabatumira none tujye tubikoresha turi kumwe kugira ngo babone koko ka kamaro kabyo ndetse n'icyo byari bimaze reka turebe nanone indi foto ikurikira kugira ngo dukomeze kugenda twunguka ubumenyi yego twihuse kiriya ni icyakoze ni inkono ya kinyarwanda cyangwa si safuriya akamyita isafuriya kuko amasafuriya yarataraza ni inkono ya kinyarwanda iri kumwe n'umwuko umwuko bawutekeshaga ubugari kara kandi mubona akajya kumera nka rushe ni umudaho bakita umudaho umudaho niwo waruraga ibiryo n'isosi yaba isosi y'inyama yaba isosi isanzwe y'imboga yes hanyuma se wavuze ngo ni urwungo ni iki
ni inkono cyangwa se cyungo arabayita cyungo ariko ni inkono inkono ariko hariya biragaragara ko yari kiri shasha yego inkono shasha ni kuri imeze yiri shasha bimeze kuri ya bimeze kuri ya yiri shasha hanyuma yishaje bimeze gute rero ngira ngo badufasha bakatwereka none yimaze gusaza none isazishwa n'iki bigenda gute kugira ngo none isaze yego ngira ngo wenda babonye ifoto batwereka aha bana mudukurikiye mwabibonye rero ko inkono zacu zigira ingano zitandukanye izira ni inkono kwa rebyiri impamvu umuntu isa kuri yabana ntago ari umwanda ahubwo niko ibisa nyine yimaze gukora igihe kinini iragenda ikajya himbyiro yamara kujya himbyiro ni uko zisuku za mbyiro ntizivaho nyine niko ibimeze imbyiro zituruka hehe aha imbyiro zituruka hehe uko ducana umuriro ducana inkwi mu mashyiga muri amashyiga yacu umuriro uzamuka ukagenda utwika munsi ibiryo birimo imbere bigashya inyama zitetse mu nkono ziraryoha abana ndetse nababyeyi mujye mugura inkono na kino gihe muzikoreshe nta kibazo yego ushobora kumba rubara kuri gaze nta kibazo urakoze reka dukomeze turebe aha twagiye aha tugeze magambo bake ndagira ngo utubwire iki ni igiki gifite akahe kamara aka nagaseke agaseke kamaze iki kabikwagamo ibintu bitandukanye imbuto ifu urakoze n'umutsima w'amazi kwa rarye bawubikaga mu giseke aha urakoze reka dukomeze turebe nanone niba hari indi foto twihute kiriya noneho wadusobanurira urusyo ruriya ni urusyo hari umugari baca ngukomye urusyo akoma n'ingasire bishatse kuvuga ko niba ufashe urusyo ukarushyira hariya fata n'ingasire nyine tutangira gusya kugira ngo urebe ko abana barya buriya ni uburyo nanone udakoresheje isekuro ushobora gukoresha imashini ya kinyarwanda ni nk'uruganda rwo gusya amasaka n'ibindi kugira ngo bakore ifu basyaga amasaka ngira ngo hariya ni amasaka n'ubundi hariya ni amasaka n'ubundi ariho bari gusya yego urakoze cyane reka turebe indi foto nanone imwe aha ikingiki none igiki ni ruza ni ingasire n'ubundi ni ingasire cyangwa icyarizo cyangwa icyazo icyazo bari gutyaza nk'inuza nka yego bari gutyaza umuhoro mbere yuko bajya gutema mu rutoki gushangurura cyo bita gushangurura kwicira urutoki ni icyazo bakoreshaga babyeyi mukurikire n'abana mukurikire izisho zingira kamaro ngira ngo indi foto ya nyuma noneho ngiriya yego umuvure umuvure rero iwacu bajyaga n'uruganda ni nko mu ruganda rutegura inzoga yego cyangwa umutobe iyo bajyaga kwenga n'uburyo bafataga imineke ituzi kamara Gros Michel imineke bakayifata bakayishyiramo hariya barangiza bagafata ibyatsi bakayenga aribyo bivamo umutobe wa mutobe bakaza kuwufungura bamara kuwufungura bakaza nyuma gukuramo inzoga cyangwa se umutobe wo guha abantu wo kunywa yego urakoze cyane hanyuma indi foto isuka ya kinyarwanda isuka yo musanzwe muyizira harura ikora amasuku abantu batandukanye n'umuhini wacyo urakoze cyane hanyuma rero ngira ngo turebere hamwe noneho message umwana hano yanditse ngo muraho nitwa Ella nanjye ndabakurikiye cyane kandi ndabakunda ni umwana rero yoshya ku video natwe turamukunda cyane Ella hanyuma rero ngira ngo akunde n'icyenda tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu tubibutsa ko ikiganiro ni makuru kibana kuri Flash TV ni ikiganiro kibanda ku muco nyarwanda imyidagaduro ubumenyi ku nyamaswa ndetse n'iyobokamana uyu munsi rero twaje mu gice cy'iki cy'umuco nyarwanda ariho tumaze kureba byinshi ku biranga umuco nyarwanda akunde n'icyenda wadusomeye inkuru nziza wakoze cyane ndetse udufashije kumenya bimwe mu bikoresho byarangaga umuryango nyarwanda hambere ndetse n'akamaro kabyo ngira ngo n'ubutaha tuzagaruka noneho tubikora turi kumwe n'abana kugira ngo babone koko akamaro ka bya bikoresho by'umuco nyarwanda hanyuma akunde n'icyenda ngira ngo ufashe tubwire abana ngo bye ikiganiro naho gutaha ariko mbwira abana bose ko muri makuru kibana talent ubutaha mwitegure tubafite ibintu bidasanzwe murakoze cyane rero turabakunda cyane ikiganiro naho ejo n'ubundi ku cyumweru saa saba kugeza saa munani ndetse no ku wa gatandatu saa tatu kugeza saa yine bagiye kudukira mu yandi ndirimbo mwadusabye bye bye ngona hanyuma nawe utaha turabakunda bye Uncle Bim na Uncle Denise bye.